Wari muri ruhurura. Reka Nzovu abanza asubize ikibazo cyanjye. Yari yavuze ko atazigera asubirana na Esther. Esther Kandi yabaye mwiza. Yavuze ko ari we muntu bari busubiranemo muri iriya nzu nibamara kwifuza. Oya, arabeshya. Sasa, Esther waje ntabwo kwisubiraho? yakwemera. Kandi wabivuze. Ntabwo Esther ntabwo yakwemera. Yagukundiye amafaranga, bwa 10,000 wajyaga ubona, bwa 5000, mukagenda mukajya kurogoteza ubuntu bw'ubunyama bwitwa ngo ni Ubu se ko we Nzovu arakunzwe, we ko witonde. wamuhaye amakariso atatu, mwarakundanaga muri za Kimisagara? Amakariso atatu? Ntiwamuhonze amakariso atatu? Nane nayamuha ikariso, nayimuhaye ikariso y'umweru. None reka ngusuhuze kandi nongere nguhe ikaze, mwifurije kugira ibihe byiza aho uri hose mu bice bitandukanye by'u Rwanda ndetse no hanze yarwo. Nshimira wowe wakanze subscribe, nawe utarayikana nkubwire ngo nicyo gihe nawe akanya ngo ubikore, ubundi tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Nawe ngiye wumva ni Kelly Wine. Uyu munsi ngufite Nzovu na Legend mukuru Kanyombya, na papa bakuru cyane, tugiye kuba tuganira hano kugira ngo tugende tumenya kandi cyangwa se twungurana n'ibitekerezo kuri byinshi bigiye bitandukanye. Nzovu. Karame. Meze bite? Meze neza. Biracamo. Ah, njyewe biba bicamo. Iyo mbyutse mu gitondo mfite umwuka w'abazima, nkajya mu kazi, najya mu kazi nkongera nkataha iwanjye mu icumbi ryanjye amahoro, buriya mba meze neza. Ahubwo se muri iyi minsi icumbi urarifite? Icumbi ntabyo mfite kuko maze iminsi ndara muri lodge. Inzu yanjye barimo kwivugurura, rangete bayizamuye. Ubundi yari inzu isanzwe ari ngufi ariko bayigize ndende. Bagiye gushyiramo n'amakaro. Urumva niyo mpamvu ubu ngubu icumbi ntabwo ndifite, ariko ndimo kurara muri lodge. Ikibazo nawe wararaga, nabonye naho bahakwirukanye. Muri lodge? Nabonye bagusohera. Muri lodge? Nabonye Oya. bari kugusohora ahantu wararaga. Ah, biriya Nabonye kuri YouTube. Kandi agatwiko ni ikiganiro nari ndiyo. Warabibonye, ariko nta muntu ugeze ansohora. Lodge iyo wayishyuye bagusohora gute se wamaze kwishyura? Mbese hariya ntabwo hari muri lodge, hariya n'ahandi. Ni ahandi. Nyuma yuko bagusohera wahise ufata umwanzuro wo kujya muri lodge? Ah, lodge ubu niyo ndimo. Nijoro nayirayemo, n'iri joro ndongera nyiraremo kuko inzu yanjye ntabwo iruzura neza. Uzi ko ufite abagore benshi, ubundi urinda kujya muri lodge gute? Nimba bamwe bari kuhavugurura, kuki utajya ku wundi mugore? Ku wundi mugore Wenda, ariyo uriya wagusohoye ni Delphine, Umugore w'i Kigali wajya kuraraho ntumwishyuye aba ameze ati? Oya, kandi Nundi ayo nakagombye kumwishyura nyishyura muri lodge nkarara mfite umutekano. Ajya urara kuri bari abagore wajya kumva umugabo asohotse avuye hanze ku gasozi, pa, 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 arimo Aje gukomanga, njye nkatitira. Nimba nirariye niyambariye boxer cyangwa nabunuruje, nkavuga se umugabo namukanyije ntahita mpitana. Reka dukomeze aho ngaho rero. Ngira ngo Nzovu ibyo ababwiye ni ukuri kwe, biramureba. Ibibazo rero. Afite icyo azazira, umuntu agira icyo azazira. Inzu ye, Uko biri kose inzu yavuga ngo niye siye, ni ukuvuga ngo ni umupangayi. Igihe rero abagupangishije bashaka kugira ngo bubake inzu yabo, Bavugurure. barakubwira ati: "Vamo, Tugukwenzera uzaze neza. tugukora inzu yawe neza." Bibaye Nirangira ngombwa wongere ugaruke. ibaye imaze Ikibazo nuko we nawe yari yahungiye. imaze kuba Umugore we nziza, yamusohoye. bazakuzamurira. Umugore yari yahungiye, Nta Delphine mugore- nawe yamusohoye mu nzu n'ibintu byose ajugunya. Ibyo barabeshya. Nzovu. Ni izina ry'Imana yo mu ijuru, Delphine ntabwo yigeze asohora ibintu byanjye ngo abite hanze. Ayo ni amagambo ari nimba ari naho wayumvise. Ntabwo nubwo batabita hanze, Nzovu uri umutaramu, uri umuntu w'umulegend, uri umuntu w'inzobere. Ni ukuvuga ngo rero niba bakwirukanye mu nzu bakavuga nangwa bakubwiye ngo sohoka tuyikore neza, ntabwo sore, ntabwo wabura aho urara kuko ufite abagore benshi, mu Gashyekero ufite benshi. Ushobora kugenda ukitiza hamwe ukaharara nawe ukitiza ahandi. Ibyo ngibyo rero Ntubahe amafaranga se? Ukayabaha none Izo se nzu zose usanzwe uyabaha Uzi ko n'ubundi. hari None se umugore- barya umuyaga se? Uyabaha, Hari bakanayarira umugore ubusa. mperutse kujyaho. Se barya umuyaga? Reba igihe lisansi uzi ko yahenze, umugore Igihe njye lisansi? namugiye lisansi. Lisansi, essence, ntabwo ari lisansi. Ngiyeyo ayo nari nsanzwe muha, uzi ukuntu yambwiye? Yahise ayuriza. Ndamubwiye: "Se ko wirije amafaranga, ko tuzi ko impamvu ibirayi byahenze, ibitoki byahenze, amamodoka arayazana anywa lisansi?" Ariko ibyo ngibyo byo Ariko kwimuka, umugore yarigurishaga. ibyo ngibyo byo kugenda Umugore yarigurishaga. Yarambwiye ngo noneho ngo natwe lisansi yahenze. Yarigurishaga ariko. Ndamubwira: "Se unywa lisansi?" Niko nahise mubwiye nti: "Unywa lisansi?" Noneho ni ukuvuga ko izo Kwaje kwa pura nimba izo mpfunya Naho wari huriye. zarazamuye Nimba, nazo nk'urugero, kubera essence. Reka nimba namuhaga bitanu, sibyo? Nasubira akambwira ngo 500 ijoro ngo ryose ni ibihumbi yahembwa. Ese niba na essence yarazamutse, byatewe n'iki kuri iyi si ya Rurema? Byatewe n'intambara Intambara. muri Amerika na n'izaba uzi ko bakozanyijemo na Irani na Ukraine. Ntabwo ari Ukraine. Na Irani. Ni Noneho Irani. uravuze ukuri, reka umunyamakuru abanze atuze. Niko niba barazamuye ibyo biciro byarazamutse kubera iziriya ntambara, ese hatangiye kuzamuka iki kugeza ku bantu? Ndumva n'abantu nabo ngo niba banywa lisansi, banywa urumogi, niba banywa ibiki. Njye sinzi ko banywa, nari Nabo nzi ko barazamuka. Ese ahubwo niwe Nari Nzovu nzi ko- natubwire we yamusobanuriye ngo iki? Reka se mbikubwire. Yego. Njyewe nasanze Nangwa ni inzara n'izamura ibiciro. Ibiciro. Yarabyiyoreje. Ndamwese ko lisansi ihenda, wowe unywa lisansi? Ngo hoya. Ariko agiye kumbwira ikintu cyiza, ati: "Njyewe ayo umpayemo njya kuyahahamo." Ariko hamwe kuyahamo. Ndabyumva, hamwe n'uburaya. Ni ukuvuga ngo rero yarazamuye kubera ko Ariko ntabwo basora. inda None se irahaha. ko abacuruza basora ibindi bicuruzwa, bo barasora? Oya, indi irahaha ibyo Abantu. byose. Ibintu byarazamutse, ibiryo birazamuka. Ni ukuvuga ko Umuceri umuhaye wo mu amafaranga akajya Tanzania guhaha. warazamutse. Urugero nka Nzovu, niyo Twaguraga mwana haha 2. Na Nzovu hari ntabwo yarya Nzovu yarya ibirayi bitatu akabimara, arya ikirayi Nzovu kimwe niyo cya bibiri. uvuga witagetinga Nzovu. Ndakubwira, wa wundi yagiye gushaka w'indaya ni indaya, ntabwo ari ibindi. Genda bivuze ni indaya. Ni ukuvuga ko igihe ufite abagore batandatu, barindwi, igihe bakwirukanye mu nzu, nangwa bakubwiye préavis, nangwa bakubwiye ati: "Genda uruhuke," tube tugera dute twubaka inzu yacu? Aho yagiye gusembera ni ku ndaya. Iyo ndaya nayo yazamuye, izamura igiciro ngo kubera ko esansi yazamutse. Kandi nibyo, niba esansi yarazamutse, ni ukuvuga ko wajya guhaha, igihe agiye guhaha agasanga ibintu byarazamutse. Ajya ku ndaya afite abagore benshi kandi aha n'amaposho bose, harimo n'abayishurira inzu. Kubera atajya ku wundi mugore nimba hamwe wenda? Ibyo akarara kuri umwe, ariko umuca make. Ajya muri yogi kubera iki? Uguca make. Reka nkubwire rero, Ariko buriya. rumaranda Hari umuntu rugira umubiri. Hari umuntu witwa ngo bose ni emi, bose Ni bamwe. Bose ni bamwe. Bose ni bamwe. Bose ni bamwe. Reka umunyamakuru we. Ariko ntibagira inda Umugore zimwe. wese wajyaho Bavuze nabi. wajya Se, ubwo tuvuge ngo kuryama abagore bose ni indaya? yakwaka amafaranga. Oya, nawe wavuze nabi. Ewana, ibyo Abagore bose si indaya. Iby'iriya ngore yawe, niba ari Baca ingore, niba ari umugani iki? ngo Ahubwo bari abawe, nibo umugore aba ndaya. umwe agatukisha bose. Oya. Abantu bose ntabwo ari ko Niba yarakuzamuriye, akazamura igiciro, akavuga ngo esansi yarazamutse, nibyo. Ni ukuvuga ko igihe umuhaye amafaranga aragenda agahaha, ikiro cy'ibirayi cyarazamutse, ibishyimbo byarazamutse, inyama zarazamutse, dore ko inyama zarwaye iburenge Ariko ntabwo hirya no basora. hino. None se babandi bacuruza inyama ntibasora? Barasora. Ariko ni ukuvuga ngo nawe wagomba kureba uburyo igiciro ugomba kuzamuraho gake. Ahubwo yari yaravuze Nzovu ko atazigera ngo asubirana na Esiteri. Uwo ni umugore se unyereka? Ntunyereka abagore, njye ntabwo njya nyama abagore. Ariko rero ayo matuza yawe azaturika. None se Nzovu ko wari waravuze ko utazasubirana na Esiteri, ngo nusubirana nawe ngo umenye ngo ikamyo izakugonge, nakunye n'uri kuvuga ngo niwe muntu mugiye guhita musubirana muri iriya nzu yawe ari gusa bari Uretse gato, uri gutuma Reka ivu. Ivu ese genda, nta nuko wambaye ingofero. Wowe urareba n'uwivu. Urwererane. We, ndakubwiye ngo ugomba kuzamura agaciro k'umuntu. Bariya nabo baba bashaka kugira ngo barye, kandi inda ziratandukanye. Hari urya byinshi, hari urya bike. Uriya ugomba kuzamura dukeya kugira ngo ujye gukora iki? Gukora uburaya, ujye kurara aho. None se wari kurara muri kanivo? Oya, ariko We- Nzovu wari kurara muri ruhurura? Reka Nzovu abanza asubize ikibazo cyanjye. Yari yaravuze ko atazigera asubirana na Esiteri. Esiteri Kandi yabaye mwiza. yavuze ko ari we muntu bari busubiranemo muri iriya nzu nibamara kwifuza. Oya, arabeshya. Sasa, Esiteri waje ntabwo kwisubiraho? yakwemera. Ariko urabona ese ari umuntu twasubirana? Kandi wabivuze. Ntabwo wavuze ngo Esiteri ntabwo yakwemera. Esiteri ntabwo yakwemera. Niwe muntu muri butane. Ejo bundi wari ufite 500,000, Shaya, uragenda byihorere. basengerera. Kuki mutasubiranye icyo gihe? Aha, reka njye nkubyize uko. Kuko abantu bakunda amafaranga. Ngiye kuko ndamutse nsubirana na Esther nakongera nkahura n'ibibazo nari mfite. Ni wa Ni ibihe? muntu twararana akongera akajya mu bandi bagabo. Yari afite ibintu by'ingeso, yari afite ingeso mbi. Reka nkubyize ukuri. Ngaho. Kanyo, reka nkubwire, buriya Esther Esther bye twarabanye mu nzu, ariko tubanye mu nzu kugeza ubwo ntabwo yemera ko twabanye. Reka. Arabihakana, akabyemera rimwe na rimwe. Biriya byo guhakana no kugusuzugura. Yaje kwifatishisha kugira ngo akore iki? Abanze arebe ko ashobora kugenda kuba umulegend, arebe ko ashobora kuba umusitari. Ntabwo ari yaba umusitari, nabyo ari umusitari. Indi se? Na biriya byo kuvuga ngo abantu ni Esther abasitari, se? njye ngiye kubyanga. Ni ukuvuga ngo yashaka kugira ngo abe Ni ukuvuga iki? ngo ntabwo mwasubirana. Ajye ku rumuri rwa Abone YouTube. agatwiko, abone ko None se ejo bundi ko Esiteri yaravuze ngo Nzovu ngo uramukunda, ngo unamuhamagara buri munsi ngo musubirane. Ese niba mukunda hari ikibazo? Unamwinginga. Aa, Esther barakundana. ntabwo njya mwinginga. Ngo musubirane. Njye simwinginga. Wowe wenda ahubwo akaba ari kugukatira, ukagaruka uvuga ngo ntabwo Ukankatira. mwasubiranye. Oya, ibyo ngiyo ntabwo ari igitangaza. Aho agaciro kanyuze ntikahava, aho agaciro kanyuze gahora ari agaciro. Ni ukuvuga ngo kuvuga ngo aramukunda, aramukunda koko. Aho impamvu njye Kandi na namubonye, Esther nawe, Nzovu yaravuze Esther we ejo ntabwo bundi ngo yamukundaga. baramuha igikoma, Ariko anywa inzoga. niba isukari izamuka ikamanuka, ugiye kurwara diyabete. Ese nturi umuganga? Ndi muganga, ubwo nagusuzuma. Yaravuze ngo niwe ngo wasuzumye yanda ngo ya pateri. Ni njye wayisuzumye niba Ariko ntayo. Niwe wayisuzumye nyine. Ntayo. Aho yagiye simazi, si njye wayishyizemo, nayisuzumye irimo. Wowe warayisuzumye. Ariko niba yaravuyemo si Yari irimo se? Yari irimo nyine. Umwana arimo? Nakoze mu nda se ko narebye ku isuzuma? Ubundi umuntu usuzuma akora mu nda, nawe akora ibiki? Isuzuma bumenyi. Uriya ukoze umwana w'abandi mu nda mbese yabaye umuganga. Niko ukoze umwana w'abandi mu nda akaboroga, wabigenza ute? Wakwirukanka. Bagufunze se. Ubwo gusuzuma basuzuma ukundi kwinshi, ariko twararebye usanga arayifite. Ariko niba yaravuyemo, niba itaravuyemo, niba ari mu mwayishyizemo, we na pasiteri, ni pasiteri ninde? Pateri. Na pateri, simbizi. Uriya ni umugore wanjye. Ariko rero turiya musore dusanga Ahubwo ngo afite inda. Nzovu ngo ashaka gukora ubukwe noneho. Mbukora nande ubwo? Ariko se kariho babivuze babyibagiwe? Ya 500 warabise. Ngafite nk'icyango kigore noneho ngo cy'amabuno ngo cy'inzobe Oya, kinini. ibyo Ashaka byose ni gukora amafaranga. Niba nta mafaranga ufite, ntabwo ubukwe. watunga Oya, ushaka umugore. gukora ubukwe bya nyabyo? Ufite amafaranga Nawe yo gutunga kuki umugore? ntawukora se? Kanyombya? Urawufite? Kanyombya akampera Ushaje akambera ntabwo pari. wakora ubukwe. Nkaguhera pari. Uzambera pari. Nta ruswa, ntabwo nakwemerera. Yewe, njya kubera pari, ntabwo ndi pari w'abantu bagufi, jamais. Okay, nanjye ntabwo ndi pari w'abantu barebare. Erega ikibazo nuko kubwira ngo ntabwo azakubera pare cyangwa Nkubera azakubera pare, nkubera. N'uwo mugeni. Tekereza nahagaze rero uri hasi, uri Umugeni- ku mavi. umugore baramufite. Ngo ndi pare wawe, hausikia taye. Njye ibyo Arabona bintu n'umugore muzajye nawe mureka usubira mu kumenyera. Toma nyiragwe, ntimukamenyere. Nanjye ntuzamenyere. Muzakwera Kanyombya. pare. Ntuzamenyere. Ngo nkwere pare njyewe? Ntuzamenyere. Njyewe nkwere pare? Nanjye sinzapare w'abantu barebare, kimwe kuri kimwe. Ariko wanamwishingira. Toka. Waramuzanye, Kubera wavuze ko pare. wamukuye mu micanga, umuzana muri showbiz, umuzana muri Mbese ibyo niyo style. ntandaro yo Ariko kuvuga yewe ngo wamufasha n'ubundi ukamubera pare. Naramuhembye. Waramuhembye se? Kera kanze yakiba akanyanga, namuguraga akanyanga. Njyewe? Kanyanga irica, wamuguriye kanyanga kuri magana icyo gihe. atanu kanze yari kwa bashayirote. Ubu uramuhembye. Kanyanga yisangira nani ko nyina w'imbogo yarahari, ariko twarayisangiraga da. Nibyo. Kwanuza. Warayiguze, ndabyibutse. Kwa nyina Kera nkinywa inzoga, ntureba ko ndi kwinywera ka fanta. N'ubwo rero Warakijije. n'ubundi wakongera ukamufasha, n'ubundi ukamubera pare, waramufasha n'ubundi kuva na mbere. Ahubwo ikibazo ni uko n'umugore ataramubona. Noneho ubu Nicyo ngubu kibazo gihari. Ubu ngubu dore ko ntuzanye nyina w'imbogo atari yakora mariage. Ejo bundi naramubwiye nti kugeza ubu ngubu uri indaya, kubana n'umugabo ukaba umaze kubyara kabiri, nta utarakurikiza ibintu bya leta nangwa bya kiliziya, bizagenda gute? Ngo bizaza. Buriya urashaka kugira ngo n'umugore wanjye azagende abere marraine nyina w'imbogo? Nyina w'imbogo nimba Ntibishoboka. yaravuze ngo reka banze arebe urwo koko niba bizakunda, atari nk'ibyanzo byo guhora bazana bakagenda ingo bashwana bashwana. Reka, ntago naba Atari pare nk'urugo w'umuntu ureshya ruseye. n'amano. Yego. Kuna. Yavuze none se kugira ngo ubu umwanzuro abagore bose yazanye abaye yarasezeranye, buriya biriya wabyita abaye nako yarakoze ubukwe bwose. Azabahe iki? Urumva babivamo. Hazaba iki? Nawe yabanje kureba ngo Ariko arebe ko abagore ntabwo bafashe, bazaguhitana. Azabone gusezerana cyangwa Kubanza aribo bazanye ibisukari bizamuka Ubu n'ibimanuka. nahagaze noneho nta mugore ejo bundi. N'umwe amabona uramuretse. Nka garaferi. Ngo cy'inzobe. Ngo ngwiki? Nzakwereka umukazana ejo Inde? bundi. Ibintu nakubujije umwaka ushize urabisubiye, ngo grand frère, pare. Navuze pare, grand frère, ntabwo nshobora kuba pare w'abantu bagufi. Ariko urabyemeye ko Nshobora kuba uzamubera pare? Ntuzambera pare. Kurangahe? Shaka undi. Kurangahe? Wariye 500 ejo bundi. Inshuti Wampaye iki? yanjye. Ubushize wariye 500, wongera urya 500, ubuse wampaye iki? Urambwira gusa ngo waguze kanyanga w'imyaka n'imyanuro yashize kanyanga. Nawe uzambwira ngo we kanyanga upfe. Ka kanyanga karyoha ka kera. Wowe urabizi cyane, Kanyanga. warekwa. Uzi ko kanyanga mwe muyikura cyangwa yinywa gake? Icyo gihe zari zitarahagara ko nta hantu wayibona mu Rwanda. Niyo wahembye nuza kanyanga. Ubushize Ariko hari ikiganiro nakoze ariya 500 mvuga nti wahaye abana bawe? Nabaye 120,000. Kandi ariyo yaraye uwo munsi, niyo Ntabwo yaraye. yaraye yo, oya. Sandrine yaranjyanye. Nzovu yaramwe niyo yaraye. Sandrine yafashe Ntabwo amafaranga narayeyo. aramwirukana. Ntabwo Yaje muri salo nagiyeyo. aragenda. Nkamara iminota 30 mpita ngaruka i Gikondo. Wahise ugaruka mbese? Nyine nzi ko warayeyo cyagiye. Ntabwo naraye. Ntabwo yamwemerera uriya mugore, nawe yabaye umulegend, yarazamuye. Agezeyo ngo arahaha stock, yishyura inzu, amafaranga y'ishuri, byose ngabishyira ku murongo. Njye nzi ko yarayeyo buriya. Ibyo abanyamakuru murangira cyane. Amafaranga y'ishuri natanze sinari nayatanze se ubu nzongera kuyatanga mu kwa cyenda. Wari warayatanze mbere yaho? Ariko arayatanga ibyo ari byose, ibyo tuzi mu makuru yose tuzi n'igihe agezeyo tumenya amakuru, arayatanga. Banyarwanda, Ariko banyarwanda noneho kazi, ubu mfite mituweli noneho. Warayitanze? Sinshobora kurembera mu Watanze rugo. angahe? Yayitanze. Watanze angahe? Noneho bashyize ku cyiciro cy'8000. 8? Umunani ubwo ni Ariko icya narayatanze. kangahe? Ubwo se ni icya kangahe cy'umunani? Gishobora nk'icya kabiri cyangwa icya gatatu. Ni ibyo daha, ntabwo Icya ari nyuma ni ikibazo. ibihumbi Ahubwo 20. njyewe ubwo numvaga uri ku cyiciro cyawe cyo ya mama Sandrine, nawe nyine n'abandi Oya, na famille. mama Sandrine n'abana bari ku cyiciro cyabo, nanjye ndi peke yake, ndi njyenyine. Wenyine. Wenyine. Ariko rero ikintu kimwe wavuze, reka tubwire abaturarwanda bose. Bitabire mituweli. Abaturarwanda bose bari kumva ikintu, mukore subscribe to the board, Ah, kuri The mukore Factory. like, Yego. mukore share, mukore comment. Muntu wese uzi ko atarariha mituweli, ubu utarariha mituweli wumva uri umuntu, wumva ufite ubuzima, wumva bizagenda gute? Twageze Muntu mu kwa utarariha karindwi. mituweli, ndakubwiye ngo ushobora kugera kwa muganga warwaye bikakumerera nabi Ariko abenshi cyane, barabizi, ahubwo- ugasanga nta amafaranga uri buriye nturi buyabone, ugasanga rero nta kundi buri bugende. None Kanyombya, Gusa urumva nanjye uzi utagurisha imibare. Urupfu rutakuri uruhande. Kanyombya nabibaze. Utagurisha ubuzima bwawe. Nabibaze nkanjye uzaza utanga 8000. Nafashe 8000 ngabanya n'iminsi 365 cyangwa 360 y'umwaka, nsanga ku munsi nzantanga 21, ibice 21 Buri n'ibice munsi. birenga. Ayo niyo uzaba utanze. None wa muntu utanga 3000. We azaba atanze nimba ari amafaranga 2, nimba twemerere. Uzi ko bya bindi byo kuvuga ngo abantu bararwaye, ngo bagiye kujya mu Buhindi, bagiye kubajyana Ah, n'arindwi. hanze, uzi ko byashize. Ni ukuvuga ko u Rwanda rwagejeje mu rwego rwo kugira ngo abantu batazajya bajya hanze, nk'abarwaye impyiko, Ni mu abarwaye Rwanda. izi ndwara zikabije, kuba bazijya hanze babigabanyije, kubera ko ubu ngubu ujya kugura ahubwo esansi n'imodoka, wajya kugura esansi n'imodoka bakavanaho 20 aya ibiceri. Yego, ahubwo se none se Nzovu, 20. twabonye ukunda football, igikombe cy'isi kirarimbanije. Bikajya muri Niyo mutuelle. kipe iguha amahirwe yo gutwara igikombe cy'isi? Ubufaransa. Ubufaransa. Kuko ngewe amahirwe ndahaye igihugu cyanjye nkunda. Ikibazo ni uko ngo amakipe ufannye bayatsinda buri gihe, ngo banze nawe uyatera Atera umwaka. umwaka. Ese ko Amakipe yose afannye ko ngo mfa aratsindwa. n'Ubufaransa ntibumaze aho tugeze ubu ntabwo turatsindwa, usibye ejo bundi nibwo twatsinze igitego kimwe ku bwa Burembe kimwe, ariko twari tumaze iminsi dutsinda ibitego 3. Ubufaransa bwo nabo buzatwara igikombe cy'isi. Mbabwiye mwakabyamo. Ubufaransa buzagitwara Argentine, buzagitwara Argentine. Cristiano Ronaldo ejo bundi yararize. Yarijwe ni Umusaza Arizwa n'iki? kugira ngo ube umusaza w'imyaka 41 arira, ni nko kubona Kanyombya arize. Oya. Yarijwe n'iki? Oya. Ikipe ye Oya, bayikuyemo. akakubayeho urakemera. Iyo myaka yose arayifite. Urabyakira. 41. None Cristiano Ronaldo ntabyakire, ntakundi. None se Yarize, ninde wamubwiye gukina nabi? yarize. Yagomba gukina nk'uko yakinaga kera. Ubu erega Cristiano arashaje, ubu Arashaje. noneho yasezeye. Ubwo urumva ntabwo azagaruka. Yasezeye, Ajya igikombe ntabwo cy'isi kimara imyaka kongera Ni 4. Bazi. Kiba nyuma y'imyaka 4. Cristiano Ronaldo azaba atagikina, ubwo azaba afite nka 45. Yasezeye. Yasezeye. 45 se ntabwo bakina? Nta mukino. Ariko imyaka urumva ni iyihe ekipe noneho uri gutekereza ku buryo finale We yavuze niyo ngo izahura aho n'iyi? araha amahirwe Ubufaransa, kandi Ubufaransa ntabwo buzagitwara Argentine. Ese urumva byakunda wowe? Ntabwo buzagitwara Portugal. Reka Ubwo rero- nkubwire. Argentine uyu munsi ntikina. Irakina n'iyihe? Irakina na Na Maroc. Na Maroc. Maroc yo muri Afurika, usibye kuri Maroc ni nk'aho iri ku mugabane w'Iburayi, kuko yegeranye n'ikihe gihugu da? Buriya nta nubwo ari Ntabwo Maroc iri mu mugabane Maroc mu mugabane irakomeye. w'Uburayi. Maroc iri muri Afurika, Argentine. mu mugabane wa Argentine. Afurika. Ntabwo byabaho, ntabwo byabaho. Ya kipe yo muri Afurika ishobora gukubita mu ntuza Argentine. Ariko aho igeze ishobora kugira amahirwe igatsinda, byo tutabijyaho impaka. Uriya mwarabu arakina. Mwara barakina, ariko Nzovu ikibazo cyanga amakipe ufanya menshi aratsindwa. Ariko ngo Nzovu, banze yatera n'umwaka. turetse. Ubu ejo bundi ntabwo ubyibuka, Nzovu bavuga ngo buri gihe yagiye ku kibuga ngo Amavubi aratsindwa. Ni imyakuye, imyangaro. Wowe wasambana ugasambana n'abagore bane, ukajya kureba Bakora ikipe hepfo ukunda. haruguru. Ari njye nawe ninde utera umwaka? Gutera umwaka ni uwasambanye n'abantu ugasekera bane, batanu, Kanyombya batandatu. we ntatandukanira namwe. Kanyombya ari seri, afite umugore umwe. Ubushize nabonye ujya Ntabwo bijya mu gashekero, gufata ntabwo ubugari ajya Sodoma. uramiraguza. Urabona Kanyombya ari Njye ntabwo njya ndya ubugari. Kanyo imyaka ngenda Iwanjye ntabwo ari ubugari. Oya Kanyo, iwa nta n'ubugari bujya buhaba. Ha, ngutekera ubugari se? Wowe Ndagushira. ni akavange. Akavange. Agasamake. Ugenda ureba mu nkono yanjye. Ibishyimbo n'ibirayi. Donc wowe ikikugenza iwanjye ni ukugenda ureba mu nkono imvange zatetswe Ahubwo se kari n'ibiki. mugufi Ese areba hariya ko ari nko mu rugo. Ararunguruka. Hari mu rugo. Ajya kuri tabura akareba. Ararunguruka. Areshya n'isafuriya se? Niko se, ndashaka kubaza. Ariko ngo hari igihe wagiye kwa Kanyombya aratakwa imibiri. Ukunda amakipe. Mumaze gukora. Yarabimwimye. Ni agasamake yanyime Kanyombya. Ntuzi. Agasamake ke agashyize Kandi ku muri iparu, akagakaranga neza, Ntacyo akakubika, nabona. kagira gutya, kagafata ibitunguru n'inyanya. Kanyombya ntabyo None se icyo gihe mwe mwagiye gukora iki? Uretse gato numva uyu Wari muntu. wajyanye ngo na Nande se? Wari wajyanye ngo na Yaka, wajyanye mbari nande? Twari twagiye Mwagiye mu kumutura biganiro. inzoga. Yego, none se ubwo we abantu baje kugusura Kanyombya iwawe, urumva baranagutura inzoga, umaze guteka ubima ibiryo, ubwo urumva wowe ubushuti bwawe n'abantu bawe, urumva nta kibazo kirimo aho ngaho? Ubucuti. Njye Nzovu aramwe ngo bari banagutuye inzoga. Niba rero ubucuti bwanyu ari ubwo kubunga mu mazu y'abandi mushaka aho murya, ubu se naza hano akarya, akajya hariya ku yindi nshuti akarya, azagera ku nshuti ya kane avuga ati ndahaze. Ko Nzovu aho nagusuzuguye. Ariko Kanyombya, Se ngo nkubwire. ujya kurya ahantu ngo umuntu w'umugabo. Njye Kandi nawe ntabwo wakwihahira. mpfa, ariko Kanyombya ibyo yavuze koko. Suza kuri kurya amafi Nimba wanjye. uri umugabo Uzi ko ifi igura? wijya kuryagagura. Isamaki igura angahe? Kanyombya Mbese atayibuye. Ikiro kigura angahe? Wowe uza kurya amafi wanjye. Samake mu gashyekero nta za 2. Yambwire, nari naguze isamaki ebyiri, urumva harimo ibisate bingahe? Bine. Bine. Turi bangahe mu rugo? Njyewe, umwana wanjye n'undi Muri batanu. n'umukobwa Ahubwo n'umuhungu. muri batanu. Ntabwo turi batanu, turi bane. Ni Mbakubarire. ibisate bine byabo. Mbakubarire, hari wowe. Nkarya umutwe, Mama madamu Jeanne. umutwe, abandi bakarya ibihimba byo hepfo. Majane. Yego. Iva gatatu. Natasha. Natasha bane. Wa mukobwa w'umukozi ni bangahe? Ntawe, nta mukozi ngira, nta n'umukozi Ubwo ni nzagira. bane. Ntawe nshaka. Ariko uzi ko ari byo? None. Isamake ebyiri zivamo ibisate bine. Ubwo hari imitwe ibiri n'izo hasi ebyiri zigana ku muriro. None se ubwo ntutsinzwe? Uza Niyo kurya mpamvu nyine atabahaye. Ukagendeshwa n'inzu Ariko uje kurya Yaramuka igisate aduhaye, hari Ntabwo byari umwana wari kuburiramo. None. Byari kuvamo. Uzajya uza rero Ahubwo utange umwana ikibazo we utange yarababaje, ration ngo nangwe yababaje, uzane ngo make inzoga ngo hanyuma tugure indi fi. Ngo yamara noneho guhisha agahita Burya rero nugera mu rugo rw'umuntu. Abaherekere. Nugera mu rugo rw'umuntu uzajya ureba ubaze se koko mungaburiye birabakwira. Noneho niba bitabakwira, ukareba ibiryo baguze ukavuga uti: "Nimugende mugure indi shu mukatekate kugira ngo dukwirwe." Nta wundi ntabwo aza kurya iwanjye ngo ukaza uraritse urutwe ngo uje kurya se hari ration watanze. Tugana ku musozo, Nzovu. Era. None se ubwo Attention. abantu bamenye ko Hela we. ugiye gusubirana na Esther? Inde? Wowe. Ngiye Ntabwo. gusubirana? Mwemeye mugiye gusubirana noneho? Ntakubwiye ko Ese ntabwo dushobora gusubira. Ntabwo bishoboka. Ese ntabwo yakwemera na Nzovu ari kubyanga. Erega n'ubundi mu kanya urongera ubona ikiganiro bari kumwe. Wapi. Ari batishe. Kuganira Ariko kuki biratandukanye. uvuga ngo Esther ntiyanyemera? Njya kubana nawe ubwa mbere ko twabanaga wari uhari? Yagiye ntabwo yari azwi. Byari yabaye ibintu umustar. by'uko Esther yakundaga amafaranga. Ako ninjye wamugize umusitari. Yashaka amafaranga. None yarayabonye ahita yigendera. Ahita. Sawa rero, bye bye Kanyombya, uzamurongore ujye kumubanya na Karongore Jane. n'impyisi shaka. Ndabizi ufite inzu ifite ibyumba nka bitatu, bine, hari icya Eva n'icya Natasha None azaze n'icya Jane. Azaze bamubagire ibisiga niba Natasha niba atagira na ubwoba. Eva se? Arewe bamusekagura yatahana. Mbese Eva ko amaze kuba umusore warengeje imyaka 18, ntiwamushyingiye Eva? Uriya muntu w'umugore ungana kuriya w'umukecuru n'umusore w'imyaka cumi n'ingahe, ariko ye. Bamufunga, yabafashe uriya mwana ku ngufu. Nyagane mwazamushakiye umugore. Ariko umugore atashakiwe na se akiriho na nyina, twebwe nitwe Nitwe tuzamushakira. Wenda abe nawe urabazana bakakunanira da, we mwazamushakiye umugore. Urashaka kuzafata umukobwa w'abandi ukamuha igini. Nyagahene aracyari mu ifuruka ya se na Ushobora nyina. kuba ari igini. Aracyarya ibyo Igini, bya no. se na Uvuze nyina. nabi nawe. Igini. Uvuze nabi. Nyagahene yakwishyura inzu. Ntabwo. None se? No kwigura ipantaro Impamvu biramunanira. mutamushakira umugore mubona atari seri. Ni umwana ukiri kwa nyina na se. Umwana w'imyaka 40. Bashiki we bari muri Aracyakomba isafuriya sharekera aho ngaho. Sawa sawa. Nakagaruka. Icyo dushaka ni share na comment, abakoze share na computer n'abasa Na computer. Abakoze share na computer. Yego. Ni ab'agaciro. Imana ihore ibarinda, kandi nimba ukunda Kanyombya ukaba ukunda Ukunda na Nzovu, Nzovu. icyo tubasaba no Ubwo comment ibaye computer murabimunyurira. Bakore computer. Mukore computer. Ibiganiro byacu nakagaruka mu kanya. Gukora Subscribe tugiye computer tubana ni buri muri munsi. computer, ubundi bakora. Ciao ciao.